atari romantic ariko bakubwira ikintu cyahuye nacyo kuntu yaciye mu nsimba ubura kavuga te munsi simba ubura niwe umuriro ati cyazo inguru twari nandi tagerana ntabwo dukeneye abatipe bagafite umutwe gusa. Ok. Hai. Leo cum vă cheamă, buguza leo. Hai să vedem cum mă vun, nu mă tângi. Simplu. Tu vrei să ieși? Nu mă vun, nu mă tângi. Nu mă tângi. Simplu. Nu mă tângi. Simplu. Nu mă tângi. Simplu. Nine, ugiye rushira mu ntari, none zano ni turimo sinashizemo. Ehe. Yuje zano ziri muri afiterura ugakomeza, akaho karangiriza. Kayari baramamakaye. Ugakomereza hano nyine. Eh. Mongera ngo. Ah, wait. Nge mitangira. Ngawuki. Ye, ariko ndi bacu muvuno kabiri. Nacyo komeza kuko ndi gukwereka wowe nge nahita nkora. Oa, uhera hano nyine. Aho. Kandi arimo kamwe. Yari baraguhamagara. Kumara tari ko mama faranga. Kamagara no muntu abanza ambwire batukorera ifi ryoshye. Uri gukina. Uguhera hano. Use teruya uhera kuko begeranye ngende. Ei, cum e zău, eu nu mă cam cam nu o asta, dar mi-e cum. Uguran, uvira șoș. Uguran, e ca cum vun. Tani. Mușușu. Cum va? Uri live cand? Nu e cu vun, dar șum. Uite. Eu zic să mă anu ca gurman. Da, șa, kifi, o fuză cu girifi. Uite, uite. Eu șa, cu girifi, han. Ime, ime zite, mama iac. Babgire. Nu ai sub gimne am haza. Muri bancai. Tu vii batat. Adică, în zona ne vrea vreun trăsăt de ava haza. Adică, mă cael cu anul, acolo cum haze. Na, cu bjebjeb cu goana, tu ari ha, e la răcu. Ni, nu am zis, acolo și ebziri. Ebziri. Nu, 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 nu. Gawa tu gilele cu acundi, nici nevaite. Meze neze mușu. Manșim. Ei, gawa gilele lor bat cu acundi, nici nevaite da sons. Unii de anhar arge na magam bomba. Arge jana ni. Jana ni visote, si jana? Ei, jana ni vrea visote, de ca nati ceva cu removi boli. Ei, tira, bab gilele bat gilele, bab doi trei. Ciao. Ngo nyine kurya byuba nge bundiye ntari arabona numye twagiye ni ngoro kugera yamaze kugera rimwe ishire yange kire njyane ushije semeche agiye gukubwira nagirira cyane ushije ngira ngira why what did you nokunde haza ibira cyane. Nine, jocuri. Ai obținut nazirea aplică mie. Ai contractul cu tuzi mea, ca nici nu pare. Ai. Ni, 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 ni. Cinigi. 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 Sari cum o gira, cinigi, hanu tu zice cinigi, n-a apucat vreo eu gani la cabazang. Ugoko bw'ibirayi bushya bwaje mu Rwanda. Umva, ubwo ni ngiye gukomeza rero wari gikina. Noneho. Nanjye nkomeza. Mhm. Ubwo se umuntu atsinda. Noneho ukuntu umuntu atsinda rero. Tuvuge niba ndi gukina nkaza nkagera hano izi zirimo gutya. Yo harimo hano harimo vide cyangwa harimo vide ariko yo hano zirimo na hano zirimo akanyuma kanjye kakagwa hano mita nkurya gutya. Nahita ntangira hamwe nakuye tuvuge niba nazikuye hano ndi kuza gutya nkagwa hanga kurya mita nongera nzifata nkaza nkatangira hano tugakomeza mese ku ishuri ko byanze bakaga ko nari gufata ngaho kinda ndakubwira urugero uretse urugero sibyo eh ntago zahagira ariko hari ibyo bita guteba guteba yubonye tuvuge urugero nkahanga ufitemo ebyiri
kandi wowe ugenda gutya nuvuga ngo yaba numva gari kwitiza mu mibare buretse nyine ndi kugira ngo ngo urugero fataga bigo izi se eshanu izi se eshanu dore ahantu bakora gute ndi bijye gufata hano hari kandi ngenda gutya nyine kugira ngo iyo ushaka kurya urona muri nko muri damu urakina kugira ngo ubone ukurya na hano urakina kugira ngo ubone ukurya gutsinda no kumva wa muri inkanyisha bafite zo buse no kugira ngo utsi reka ngo urugero izi se eshanu zirimo hano utu tuntu nitungahe tune dutanu noneho hari byo bita guteba guteba wemererwa guteba uri muri aka ngaka na kane guteba no gusubira inyuma tuvuge niba urugero niba nkinye zingizi zikazi kagwamo hano se eshatu zibaye eshatu uhita ufata ugasubira inyuma ukahita undya zino uko ariko wajya gukina ukahita ukomereza aho hano ngaho zifata eshanu uyu niwo ugiye gukina fata zino ukine genda gutya nyine usanga ha ziguya fata izi ngizi utebe ukora ibyo bitagutera uteba no gusubira inyuma nyine nakubwiye ko aha ngaha aha hita urya hano izi ngizi ubwo ni iza urazitwaye ukahita ukomeza gutya ubwo ugenda ureba ni hehe nakina kugira ngo mbashe kurya urumva ubwo nanjye rero dore kubera ko nemerewe guteba hano njyewe mfitemo eshatu nanjye ndahita nsubira inyuma gutya kurya noneho hano ubwo ngubwo zari eshanu zibaye esheshatu ndareba se nisubira inyuma esheshatu ziragoye zagwamo hano ntabwo naba nyiriye kuko nayirimo ndahita nkomerezaho hano ubwo nawe ugakina ukavuga siniye ndakina kugira ngo ndushaho ugakomeza uragenda gutya niba ufashije ntabwo guteba byemerewe hano na hano gusa ibindi ukina bisanzwe ugenda kwa kuri nakubwiye uguzi kuri hano urakomeza kamwe hano ukomeza ariko uraziba rukamenya nisubira inyuma ziragwa ahantu uri bubashe kurya intoki zawe ntabwo zifunze neza intoki zawe ntabwo zifunze neza uzikuye hehe hano none se uratangirira cyangwa uratangirira hano ukomeza gutya ufata nabi pe kamwe kamwe ihute ukina bihuta igisoro sawa ubwo byarangiye noneho si ibintu ngewe n'ubwa mbere mu ngewe nakina gutya kugira ngo ngurye ehe aya ntabwo biri bukunde ariko kandi mugire igisoro mu kigo bakore ngira gutya oh gaspas ngiye gufata amakwitiko byandi twakina ibi n'igisoro turatsinze ubu urakimenye iyo mbari asebe nanacanga amasaka n'amasakara meno ngiye igisoro ndatsinze ntabwo nakiye umunsi umwe ntabwo nakiga ngo nyifate none se mu duce ukuyemo iki nyuma kugira ngo njye no kubanza kugira ngo mfate nibe mbega umunyeshuri we nibe hano rero reka mbabwire turabashoje bantu turi kumwe kuri cano yanyu Naomi na Dadu nibyo cyangwa ni Dadu na Naomi natwo babyumva ubwo utarakoze subscribe uri gucanga nk'uko byancanze ngewe nkundi uyu niwo mukino wundi nakinnye nkawukina na papa kera nkukunda igisoro niwo mukino njye nari nzi gukina sinakinnye biye nk'abandi bana sinakinnye ikikoze nakinaga agati ku ishuri agati murakaza umupira n'umupira narawukinnye maze kwegera hejuru ariko mbere ya mikino y'utwana niyo nabanje gukina inzarira hari abantu bagiye kurya abandi yo ngaya nguko yes abadukurikiye rero hari agastori gatoya ni nka stori ntabwo twabivuga tubabaye kubera ko yesu yatugiriye ubuntu aduha agakiza k'ijambo ryayo ubu turi abami n'abatambyi dufite imana amen haleluya amen Ei, nu te-agahinda. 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 Te-agahinda, șoan. Șoan, șoan. Ei, nu te-agahinda.
Mu bwihisho
ari umukecuru gusa wavukanaga na sogokuru niwe nasanze na mushiki wa papa umwe niwe nari dusubiye si nyuma gatoya tukaguciye mu ijambo mama wawe apfa urumva ibyago byaguriye Rwanda iyo byose ntabwo mwatatanye gutyo hari ukuntu mwabanje kugumana Ai cum tu ai trimis mamaia cu rugăci? Mă să cu rugăci, arăna un bine tinge, și o locuță de înganga. Ai fuzi? Dar de bucăm mai, că bisca mă gira cu. Gândi zite cu rău cum urcă, zite cu rău și ceva, uza gira cu cea gurcă cu etușa, tot gira cu gira. Nu gira mai rău cu va. N'abavandimwe bawe ndamwibutishwa kugira amahirwe yo kurokoka kamukanya uzite ku bavandimwe bashiki bawe iki urumva ariko arambwira ati none basha kubona kugenda uzajye kwa mushiki wa papa mbwira amazina ye nawe ntakiriho ndavuga sava nuko mama twatandukanye abantu marabari igitero cyatugezeho bananirwa kwiruka yeto acha kwisha naho yaguye cyapfuye nabi indirimbo nabikoze mu namusha kubivuga mu magambo namusha kubivuga mbabarije simbizi kandi warokutse kandi ukomeye ndakomeye ntabwo igiti cyatemwe cyashi nta cyashutse dufite yashi gomba kuvugwa komera dururamfite vuga rero yenda gufite ibyo ibyo nibi nyine baramwishe nabi nese abantu bose niba bakuye nyine ubona nabi jenoside ntabwo nabi nyine ariko nawe yapfuye nabi cyane hari ibyo nabimenyeho ko yari kumwe na Petit Frere n'undi muntu wari uhari mukuru abirebera hafi ariko kwa kuri umuntu aba yishe bakagira ubu umuntu bakica umuntu areba yarabibonye ko bamaze kumwica urubozo aranamutwika aramutwika aho tuharenga ibyo birahagije kuri njye yego hanyuma bamaze rero ku nyuma rero twakomeje kwihisha biraho intambara yo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi irangiye mbasha kuvaho nari ndi mu bwihisho ninjye wabashije kugaragara bwa mbere mu mwana wo muri famiye wo mu tuvukana bose cyangwa mu mwana sanga umukecuru mushiki wa papa ariko yari akuze cyane ntiyabasha kumunyakira ntajya kwa nani mushiki wa sogokuru njya kwa mushiki wa papa aranyakira ariko nawe yari ameze nabi cyane arwaye undi mushiki wa papa nawe araza arantwara ahandi hantu aho yabaga niwe wabasha ariko yantwaye inyuma ariko uwo nguwo niwe wabanje kuba ari kumwe nanjye cyane umugabo we ari umuntu akajya kumvuza nari mfite igikomere ahantu bankomerekeje cyane akajya ajya kumvuza ariko amuhetse ku bitugu ya bimara igihe umwonkere arafite basaza ba mama babagana ku Gisenyi nyuma y'igihe barabimenya ko mpari kudutwara kuko na nyuma ye ariko na Petit Frere na bashiki banjye nabo baje kuboneka tuba turi kumwe aho ariko nyuma y'igihe njyewe na Petit Sœur umwe na Petit Frere umwonkere umwe araza aradutwara aho bita ku Gisenyi aho bitaga ku Gisenyi ubu ni Rubavu kuko ni naho mama avuka avuka i Rubavu rero basaza be niho babaga umwe araza aradutwara tujya kuba iwe tangira ubuzima nyine buri aho busanzwe turiga
ariko bigeze hagati aza kuhava ajya kuba Kigali mu buryo bwo kuhakorera aho ngaho rero n'ubuzima navuga ngo butari ubushyamba ariko bubi cyane bwatangiriye numva ubwo mu ishyamba ravuyemo byari rusange numvaga ari ibintu nyine duhuriyeho tubabaye turi benshi ariko aho bwari akababaro k'umwihariko jenoside wari ufite imyaka ingahe Ishyano nari mutoya ariko cyane nari mukuru na none ku rundi ruhande kuko nigaga muri troisième nari mukuru ibyo bintu urabyibuka nyuma ugiye kwa onkle wawe gisenge twarahabaye narigaga abantu bazi kuri gacuba yo kuri hari hari ADPR gusa ni ni gacuba ya kabiri ni ya mbere simbyibuka neza ariko ni hariya kuri kaburimbo ujya kuri petite barriere ku bantu b'igisenyi birubavu barahumva hariya kuri ADPR nyine umuhanda uhitukata ukomeza kuri petite niho nigaga primaire nyuma nyine y'ibyo byose tukigira igisenyi nahize mu wa kane babanje kushyira mu wa gatatu kuko ari n'ubundi jenoside yabaye ariho nari ngeze mu wa gatatu mu wa kane ariko mu wa kane nawize nabi kubera ubwo buzima bwari butangiye ari bubi cyane akamabwira umudamu wa onkle nk'ababeshye yatubereye umuntu mubi cyane mubi cyane ku buryo niyo numvishe umuntu witiranwa nawe mba mbona niba ari trauma afite itarashira sinzi izina ry'umuntu nk'uwo witwa kuri n'izina rye numva rwose uwo muntu nta n'ikintu twavugana mpita numva nsubiye bubi sinibuka nk'ibyo bintu ko twahabagana Petit Frere yari afite abana babiri icyo gihe b'abahungu na Petit Frere twarahabanaga ndi kuvuga umudamu bari bafite na onkle nyine abana babiri b'abahungu ngo njye nahabaga na Petit Frere na Petit Serumi ubwo na musaza w'uwo mugore yarahabaga ariko ari aturuta umusaza w'umugore yarandutaga ubwo turabana mu buzima uwo mudamu nyine yadufashe nabi niho nigiye ibintu byose ndi umwana gufura guteka ibyo wenda ni ubuzima nize ariko uburyo yabikoreshwaga nibwo bwari bubi cyane uburyo yanakubyutsaga nabi butaracya ugira ibyo ukora ugira ute ndabyibuka tujya kuhava ubwo sinzi niba nabwinjiramo ubwo buzima gusa bwari ubuzima bugoye agafata nabi abanyarwanda bakeneye kumumenya ntukajya urenzaho sometime umuntu agomba kuvuga ikintu kugira ngo ubohoke dada namusabye kuvuga bino bintu kugira ngo afunguke nigera afunguke abwire abanyarwanda akari ku mutima so ntabwo rero iyo ugiye kuvuga ikintu cyakubabaje hari ibyo biga umudamu wa onkle wawe yaragukubitaga akagufurisha imyenda y'abana be agakuraza nijoro hanze ntujye kwiga inkuru ni uko bayivuga so we ariko jean dado uziko dado yitonda no kuvuga ibintu bibabaje ukabona arimo ari yitonda mana ngiye ndi kugufasha nk'umugore ariko ngiye ndabizi twabanye mbizi niyo mpamvu ndi kugufasha kuvuga dada afite ibikomere byinshi nk'abantu bagiye no kuvuga ni ukuvuga ngo nk'urugero nko kuvoma iyo twabaga nk'amazi yabuze hari n'igihe twajyaga kuvoma ku Kivu icyo gihe ubwo twari dutuye abantu bazi ku Gisenyi nahavuga bakahamenya ni mu mujyi hagati urenze ku musigiti uzamuka uyu muhanda wa Station Marine ariko utaragera kuri Station Marine iveni ya mbere bo bitaga ku Mpara urenze ku musigiti iveni ya kabiri ikurikira ubwo uzamuka uva hepfo muri gare icyo gihe yari gare icyo gihe ni mu kuboko kw'ibumoso hari amabutike igipangu cyari inyuma yaho natwabaga nyuma uretse ko twaje no kwimukira mu mazu yabo yabagana ipfo mu bakoro ubwo abantu bazi Gisenyi nyine barahumva
nuko niho nigiye kuvoma ikoreje jerekani itajyanye nuko ngana nyarandushaga n'ibiryo jerekani ndikwenda twajya no kukivu kujya kuvoma yo tuturuta aho hantu kandi n'akana gakurwaye jerekani nkaba nahagera nimugoroba ubwo icyo ni igiti nyine cyo gutinda gufura imyenda itagira kungana umuntu adashoboye n'imbaraga inkumura akayikubya icyo ni igiti amasuku rimwe umuntu atashoboye dufite ubushobozi nk'umwana nyine abantu mubona nayo ifi bagiye kuyikora ubwo ndarabye seriye uko ari bwo mbyibutse ubwo urumva rero no kubyuka igihe dutakuye ngo ujye ku ishuri ukoze ibintu ndabyibuka washobora kuba atanabyibuka cyangwa se anabyibuka ko hari igihe umuntu akora ubugome bwinshi ntagire ibyo yibuka hari igihe yigeze kutubyutsa tumenaho amazi inshuro zitari zirenze imwe noneho ikintu nangaga bikunkubita ntabwo nari narabimenye ariko ikintu nangaga cya mbere inshuro nyinshi yanciraga mu maso kinambwiye ikintu gikoze akancira mu maso ibyo byarandyaga cyane nibyo byatumye numva murakariye na n'isaha kuko nta nubwo yarajye ntuzaye ikiganiro I don't care ko yakireba yagakwiye kwisura numvishe ngo yabaye umurokore mureperi kambivuge ngo no mu makorari no mu bintu ntazi cyane agomba gusaba imbabazi kubera ko ukomekeje bura rero kamba cyari gusaba imbabazi nibiba mu muntu ntago ariye kamba bwira abantu badukurikiye buriya karima mpundi kuvuga hari umuntu twa dufitanye ikibazo nanjye kera ayinjiza nsaba nimero ya mama wanjye ndayimuha ndacyeceka bayivuganira ibyabo ku ruhande arongera aragaruka ati naganiriye na mama wawe nyibukije ibya kera wowe ntiyahindutse ariko wowe warahindutse wabaye umukire burabura ndamubwira nti rero mama ntabwo ajya ahinduka mbona ashaka kuzana ibintu bya kera ndavuga rero kamubwire kanaka ntabwo nkunda kuba indyarya n'umuntu reka nguhe ikiboneza mvuga ngo ubwize ukuri mubwize ukuri kose ko ibintu yamuriye kandi we yigeri yarigize nk'aho ntacyo yakoze arambwira ngo yarambabariye ngo namuri mubabariye ndumva narakubabariye byararangiye ariko wagombaga kumenya ko ntazaza bamusuhuze ngo bite ngo nawamenye amakuru tuvugane twibagirwe ibintu bya kera kandi warankomerekeje nagombaga kubikubwira ukanamenya ko mbiyibuka mbizi so niyo mpamvu ndi kuvuga umuntu uyu muntu uwo muntu wababaje dado ntabwo ari uko atakuzi ko uhari arabizi ko uhari ahubwo byaramunaniye kuza kumusaba imbabazi wabona nta mutima ataba ufite kuko hari abantu batagira n'umutima wo gusaba imbabazi bafite ibintu muri kwashize imyaka myinshi icyo gihe nahavuye muri 98 urumva ntabwo twahavuye 99 gutyo urumva aya ni 99 nibwo twahavuye wa monkere nigeze kuvuga mu buhamya bw'ubuzima kuri canini wabagana Kigali aho nakuze ndi wamfashije ibintu byose nyuma niwe waje kuhadukura yumvishe amakuru ko tumeze nabi tudafite n'aho kuba nyuma yo kuva aho ngaho aza kudutwara uwo monkere wundi ni murumuna wa papa rero tutaragera kure ibyo biri bintu byambabaje ikindi kintu yankoreye kikambabaza iki gihe ibintu byo gutangira kwishyurira leta ishyizeho gahunda yo kwishyurira abantu bahuye n'ibibazo nk'ibi nyine batagifite abapfuza ababyeyi muri biriya bihe icyo gihe ndi mu bantu ba mbere bari bazwi ko igihe nta mubyeyi mfite aho kuri icyo kigo kuko narinzwe cyane ku kigo ni mu bantu bahamagaye mbere kugira ngo tujye kwiyandikisha batangire batwishyurire ndiyandikishe kera byakabaye aza kubimenya uwo mumama ko niyandikishije muri iyo gahunda yo kuzajya nishyurirwa noneho
wenyine araza ku ishuri aratongana cyane ngo no kubasebya ngo batushuzi ngo kutwishyurira bankura muri gahunda y'abana bagomba kuzishyurirwa yanga no kwishyurira ntago yabyanze ariko sinari babikoraga onkere niwe wabikoraga gusa icyo yaragikoze kandi nzi ko wenda onkere we atari urumva onkere niwe wishyuraga ariko n'impamvu ntago ari nubwo amafaranga ariwe yacaga yo kwishyura uwo mumama ariko urumva si we wanyishyuriraga nyine gusa yaje kuburizamo uko kwishyurirwa bibi igihe kirambye nyine kuko abishyuriwe kuva icyo gihe barishyuriwe kugeza barangije n'amakaminuza n'ibindi byose na n'ubu kandi noneho icyo kirimo ntibyambabaje kuko yambujije amahirwe yo kwiga kandi narabishaka nubwo byari bigoye kuko ikintu kimwe nari nzi gishobora kuzamufasha kuko ndabyibuka kera nari naganira na papa turi gukina igisoro gutya nk'uko twari turi kugikina niwe kwigisha akambwira ati yari yarize we yarize ariko nyuma yo kwiga abanza gusa nk'ubuze nk'utahise abona akazi byihuse noneho aza gukora akazi ahantu ku kigo yakoreraga cyo gufasha abandi kuko yanze kwicara amera nk'uri gufasha abandi gupakira kuko hari ikigo bitaga Grenerwa kera urumva akoramo yanga kwicara akajya ajya gusaba ko gupakira mu modoka nabyita nk'ubukarani kuri kino gihe abikoraho igihe ariko yarize noneho ngo hari umukontabure kuri icyo kigo aho yakoreraga ibyo bintu muri Grenerwa wari umusinzi cyane rimwe ntakora akazi neza ka kazi yagakoze papa kakamukorera urumva akamuha akajya muri biro papa akajya muri biro bakakamukorera ubwo bumva bari babiziranye ubu nyine rimwe ngo ba shefu wabo hejuru baza basanga papa niwe uri bugakora undi yagiye gusinda papa ahita abona akazi gutyo aba ari bubona akazi ndibuka mu kigo icyo gihe ari gukoramo byagenze neza kirushaho gutera imbere ku buryo yageze ku rwego rwo kuba yihagarariye abantu bazi ibyo bya kera barabizi yimurirwa na za kibungo hose yarakoze arambwira ati rero burya kwiga ntabwo wapfa gusa warize mu mutwe wanjye numvaga ko ngomba kwiga kugira ngo uko byamera kose icyo nakora cyose ariko nzabe nicaye narize ari ikintu mfite gishobora kuzamfasha ahantu ari hose kandi nta kunegirija akazi ako ariko kose ubwo rero niyo mpamvu mvuze ko icyo kintu cyambabaje ko yambujije amahirwe yo kwiga ubwo namubwira nti no kujya kuhava rero byagenze gute kuko biri mu bintu byambabaje cyane yari afite televiziyo mu rugo nk'abandi akanga ko tuyireba urabizi abana bikundira televiziyo noneho rimwe ajya gusura umugabo n'abana be ku Gisenyi nani ku Kigali bavuye ku Gisenyi twebwe dusigara mu rugo na wa musaza we rimwe musaza aratubwira ati tujye ahantu mu baturanyi bari bafite televiziyo tujya kuyireba nk'abana nyine arafunga arabatika dufunge batatwiba niwe wari mukuru niwe wari yarananutaga cyane pe yarandutaga ko yari yaranize ijwi njye ntarananiga ijwi turagenda tujyayo turareba kera akabaye wa mumama ariwe gutinda by'abana arataha asanga tutari mu rugo akomanze abura umuntu umufungurira aza kubitekereza kuko aho hantu muri urwo rugo niwe yakekaga honyine yatubariza akomanze atuma umwana basanga niho twese turi tugeze mu rugo ni inkoni nyine n'ibitutsi no kuducira mu maso bidasanzwe twebwe muri iryo joro yaraduhambirije aratwirukana anaciye mu maso ndabyibuka n'inkoni nyinshi n'iki n'iri muri iryo joro natwirukana kwirukanwa n'ijoro n'ibibi noneho kibabaje umusaza we yari ahasigaye kandi ari we watujyanyije atubwiye ngo tujyeyo ngo kandi yanatujyanye ariko wanga ko dusinzira tukamusiga wenyine ategereje aba tugeyo turaza kugereranya tuze gutaha kare ubwo turatwarwa twese birangira
tugize birangira aje tudahari ikintu cyabaye ni cyo rero aratwirukana tujya kundi monke ariko nawe rifite ya mikoro make ariko byibura aratwakira yari musaza wa mama nawe ariko wari mukuru kuri uwo ngo twababeho ikintu cyaje kubaho nawe yari afite ubushobozi buke afite umudamu urwaye umeze nabo ba mu bitaro ko nakubwira ngo yaba mu bitaro ko yari arwaye akamara igihe cy'imyaka myinshi mu bitaro aza no gupfa ubwo urumva nawe ubushobozi bwe bwari buke yakoraga ahantu pato Rwandex muri Rwandex ya Gisenyi muri make onkle wawe ntabwo yari azi ko ibyo umugore we yarabimenye ubwo rero twihuse ubwo buzima twarimo bubabaje kuko uwo monkle nawe ntabwo byari byoroshye ariko we n'ubuzima baje gukora gusa hari ikintu bakoze kitari cyiza cyatumye nanone mbabara cyane umubarizi baje kutugurishiriza ibintu byose bafata amazi ahantu hari umurage wa mama byose baragurisha noneho nyuma dutangiye aho umuntu amenye akenge atangiye kubibabaza ubwo tuba tubaye abana babi muri famiye batumvira ngo baturihiye amashuri sinzi ibintu byinshi cyane ngo bari kuturihira gute batagurisha urumva bitwaza ibyo ubwo kuko byaje kuvamo n'imanza zituma kugeza muri famiye hano ngo tuvugane ariko bimwe biragaruka ikindi kintu rero cyabaye ubwo buzima nibwo wa monkere nakubwiye watuzanye i Kigali yaje kudufata muri ubwo buzima nibwo bamubwita abana bamukuru babo bagiye gupfa araza aratureba yasanze batanahari ndabyibuka yaricaye aturebye ararira afata amafaranga arambwira ati amafaranga azabageza uzabanza muce ku kibuye ahita kuko yari afite mushiki wacu mukuru amwohereza ku kibuye ngo tuhahurire abanza twondore ko naho hari yari turi abagabanata abandi mbajyane i Kigali bameze gutya n'abantu baribaza abantu batoraguye kubera ukuntu twari tumeze nabi inzara iki ubuzima bugoye nyine bubabaje cyane ku buntu kwiga byari byarananiye none nuko ubwo tujya ku kibuye abanza dusanga zo mu rugo babanje kuhatunganya ibintu byose umushiki wacu yamanutse yamuhaye matera n'ibyo byose arabanza baratwondora igihe gito noneho aza kudutwara i Kigali nibwo ubuzima navuga ngo bwanjye bwatangiye ariko naho ntibyari byoroshye we nta kibazo yari afite ariko naho ntibyari byoroshye yari afite umudamu ariko nawe twari tubanye gutyo nyine ariko byibura we namwigiyeho ubuzima ntiyari akarishye nk'uriya ariko nawe yari akarishye aho rero niho nabaye muri ubu buzima bukarishe bwansabaga gutekereza no kwibaza byinshi gusa by'ejo hazaza bituma mbaho buno buzima ku bantu batwumva ntabwo ndi kuvuga ibindi kurega ahubwo uburyo meza ubu nonaha ndashima Imana ko sigaye mvuga kandi njyewe nifuje ko ubuhamya bwanjye bwaba isomo abandi gusa hagiye ibintu biba bikomeye umuntu ariko iyi ni patoranani tatazaje kubabwira patitu neza uko byagenze n'uburyo yiyakiriye akajya muri ghetto agashaka umugore nawe ni muri kubona mwiza muri ghetto numva akanshaka abatipe rero bababaye baje gutereta atari romantike ariko bakubwira ikintu cyahuye nacyo ukuntu yaciye mu nsimbabura akavuga ati munsi ntabwo mbivuze kugira ngo umurege n'ibyo dusobanura kugira ngo ubuhamya hari umwana urwaye ati nabayeho ubuzima akiheba akiyahuza ngo ibiyobyabwenge njya mbabona benshi murabizi hari abandi ngo baba bashaka kwiyahura mu bundi buryo bave ku isi kubera ubuzima ariko igihe cyawe kiba gihari igihe kiragera ariko itwaye n'abahubwo Imana ikagutabara umuntu wabyumva rero komeye turi bushyireho sinyize ariko muri ubwo buryo nabayeho ntashaka guseka ntashaka kuvuga n'umushaka kubaho ubuzima bwanjye njyenyine nta muntu kuko byari bikaze kurenza uko nabivuze ntabwo nzi kuba ari inkuru cyane ngo mbyinjiremo muri ibyo ubu ari njyewe uzi ukuntu mba nayibarapiye ubu abahiye nyine
ariko nyine ntacyo ngo wangire no bameze ngaho ntacyo navuze ko dadu asubira muri 190 nuko mutunzu yewe dadu navuga byinshi narayarambuye ndamubone ndabivuze byinshi dadu kugira ngo amere gutyo kumubona hano abantu biroga bavuga ubwo bavugisha mutugambo umva narabikoreye jamuranga narabunitse dadu niyavugaga tajye kuvuga vuba kubera ko afite umugore mwiza rero ntabwo twavuga inkuru ya dadu ngo tukirangize ni ndende kandi dadu iyo atangiye kuvuga ibintu byiwe ahita arwara burayarembye ahita arwara bimeze nk'aho byabaye ejo rero ni ukuri twagira ngo tubasangize kuri ku kantu gatoya karanze ubuzima bwa dadubaza nyine kenshi ariko nta n'ibyo avuze njye nkukije ibyo nzi nta kinavuze muri make ariko abahanga mwabyumvishije ubuzima ukuntu bwari bumeze muri 1994 ukuntu hari abantu mwabuze abanyu ababyeyi barumuna banyu ubusigaye nta n'umwe afite uri kumva ukuntu bimeze ukuntu byari bimeze njyewe navutse intambara yarangiye nta kintu nzi muri make genda uruhinzi ariko amateka ndayazi ukuntu byagenze ndetse n'amateka ya dadu ndayazi ndetse n'amateka ya mama wanjye ndayazi ni menshi nagiye mbona nabo bakanganiriza mwumva ukuntu byari bimeze so nishyize mu mwanya wiwe ntabwo byoroshye kuvuga agahinda hari mwebwe mwabuze abanyu hari mwebwe basigaye menshi icyo mutagira ipfu na ruguru ariko mu mpuhwe mu ijoro hari imana yemeye gusigara kugira ngo uzabere abantu umugisha nawe utere imbere kandi uzaba uri umugabo agahinda karaguheranye byarakunaniye kwikunda byarakunaniye kumva ko uri umuntu w'umugabo byarakunaniye kumva ko washaka igitonore ngo ushake umugore nkanjye kandi abagabo nkawe turabakunda kunda baba bababaye sirivupure kandi muzabicunga umugabo wababaye aba afite umugore mwiza cyane nkanjye urumva nyine icyo nshaka kumvikanisha ni uko nyuma ya zeru imana irakora kandi ubu buzima nta muntu n'umwe wari uziko tuzagera muri 2023 tugihumeka muri uko ukuntu babuze mu kwezi ngo bizagera mu kwezi dupfe 2012 muri bibiri ibintu byabaye ndabyibuka n'ubwo nari umwana niho turacyariho turacyahumeka turashima nako tuba tukiriho utumwanya ukareba ikiganiro kikakungura inama nyinshi barasimbutse ibintu byinshi umuntu twumva ari byinshi wenda atabahuka ngo bavuge hari n'abantu baba bababaye ariko batashobora kuza kuri kamera rero turi ijwi ryabo kugira ngo babashe kumva ko tubatekerezaho natwe hari ibindi byatubayeho kubera ubuzima twavuga nawe kumva ni kimwe ni ukuri wumve ko mu ijuru hari imana kandi imaze irakora ibirenze ibyo twari tubasha kuvuga imana izi ko bizaba bimeze so rero ndabashimiye cyane ko mwakurikiranye ikiganiro cyacu na dadu uyu munsi nari umunyamakuru mwabonye ariko mbye nabyanze nagiye numvaga atari kubivuga nk'uko mbye mbizi nkumva namuvugira rero kuba umunyamakuru ubaza umugabo wawe n'ikibazo ntabwo byakunda ariko nyine mwabibonye dadu n'uriya muze gutera komenti mu rurembo cyangwa se byatumye nongera guseka harimo uyu muntu ubicaye imbere
ariko ntaramubona nzabira ikindi kintu cyatumaga byibura nseka icyumweru kimwe cyangwa imesa muziki style murakoze cyane murakoze mihangane kuba nari kabari mu buzu iki nyabwo nzi kuba ari mu buzu n'urumwe nzi kuba ari mu ariko ni njye uri kusubara ndatu murahabaye kandi niba wumva kubivuga njye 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 mwana mbarwa kuyoka kamera ndavuyeho Yemane yamaye umurongo pe ukuntu wababaye n'ukuntu utabivuga mpamvu uziko neza ngiye mba mvuga ko mvuga mba nakuvugira mbizi bindi bazabyumvira muri handi rimwe ya musore pole sana uziko rutangiye kujyana muri 90 kandi utarafu ntarafu nyine hari ibintu wavuga bitewe n'ukuntu Ya, ¿qué es lo que te